Cyangwa se agira umugore ko agira indaya biri serious? Nuse arakiri Uragira umusore, ni indaya umusore. Original agira indaya biri serious. Oje uragira uriya ni indangamirwa, niko bimeze. Kandi ibyo mvuganye ni sérieux. Shureka nkubwire, sibyo? Ubu nawe se ugiye kujya ushyira ku karubanda? Ako se gereka, ariko se nawe reka nkubwire. Ngiye gushyira ku karubanda gasa. Reka nkubwire, nawe utashyira ku Uyu ni ya mpano, uyu ni ya mpano, asigaye asamana ku karubanda. Si ubwo urabona bizapfa gukunda bino bintu? Ako se biriya bintu yatinyutse kubikora koko? Nyine kumva ko babikoze Kubibona bino bintu, bino bintu ntabwo ari ibintu byo guhesha rubanda agaciro, ntabwo ari ibintu. Ikintu nifuza ni uko njye nawe urukundo rwasagamba. Kugira ngo mbabwire, uyu mukobwa nubwo mubona gutya ni boss wanjye, akaba n'umusheri wanjye. Ndenda kumukura mu ngegera, nkamukura muri bino bisambo, nkamugira umugore mwiza w'icyubahiro. Ibyo Imana ikora biradutangaza, n'uwabimenya uko biri. Turamusoje kandi tubahaye ikaze, bakunzi ba channel yacu nziza cyane musanzwe muzi muri benshi. Nk'uko mubibona imbere ya kamera, twakiriye Kayusi na Kuku. Ubushize derukana Kayusi yarasaba urukundo Claudine, ariko sinzi abakurikiye niba byaraje gucamo. Twabonye bitaraciyemo, ariko ubu ngubu uko bigaragara bisa nkaho byaciyemo to. Kayusi, watubwira ukuntu umubano wawe na Koko muri iyi minsi bifashe? Ya, urakoze cyane. Urukundo rwanjye na Koko rumeze neza. Ntago arakonfirima neza, ariko arimo kugenda binyereka, kuko ibyo namusabye kuri njye ntago arabikora ngo mbone nyine ari kumfata nyine nk'umugabo wa nyawe. Uri kumva se ko njye uko ndeba gutyo, urabona ko njye nshoboye muri ka kazi, ndiyarimira, ndi munyakazi, ntago yakwicuza. Noneho nawe uramubona ukuntu ameze, ni muri bene b'abakobwa bafite nyashyi zinini, ni muri bene b'abakobwa bafite nyashyi zinini, sibyo? Gusa nyine wakoze kuma ikaze, reka nawe muhe yibwira abantu, arababwira uko bimeze. Koze. Yabuze amahitamo. Oya, sawa, yakoze ariko se koko mu busanzwe barababwira ngo mukundane. Yesu aravuga ngo mukundane nk'uko nawe yabakunze. Ubwo rero ngomba kumukunda, ni musaza wanjye, tugakundana. Tukanabyara hungu nako wese kubyo utabishyiraho ntabwo so sinzi nimba Ese wenda tuzajya mabona pabasi. Ese si tuvuye mu rugo? Hariya tuvuye ni mu rugo. Nyine tuvuye mu rugo, ko tuvuye mu rugo nyine. Uvuye kunsura se? Nese mba mvuye kugusura, bivuze yuko njyewe nisanga nanatwite nzayikuramo twabyara ibigoryi. Oya, icyo giti nzakirerera, tureke iby'ibigoryi. Twagiye, komeza ubwire abantu. Hanyuma twemeje yuko njye nawe tugomba gukundana. Murabizi ko inkundo ziri hanze aha ngaha, arakubwira ngo aragukunda, ejo akagukatira, yakubwira ngo aragukunda, ejo akagukatira, ugafata undi gutyo gutyo. Ariko basi wenda ko ari musaza wanjye, azashyiramo kuko ari musaza wanjye, noneho we ntaza ko azanyanga, azashyiramo ko umusaza wanjye ashyiramo n'ako k'ubushere. Wavuze ko nanze kujya kukurogesha kugira ngo nagufata bugwate ngo wese umuyapenzi, ukabyemera ko dukundana tukanaryamana. Ariko ibaze indogesha nkapfa. None nyine nibyo wanze. Ahubwo dukomerezeho, ahubwo umbwire ikintu wifuza nakora kugira ngo byibuze bizagaragarire mu maso y'abantu na rubanda ariko n'imiryango. Basi wenda nubwo wenda wasabye ku ngufu ko twakundana, ibyo byo basi wenda uzankunde bya nyabyo. Njye nakurongoye ku ngufu? None se niwambwiye, niwanteye ubwoba ukambwira ngo nzajya kundogesha. None si ibyanga, iyo ibyanga ukareba ko nakurongora ntagukozeho. Ariko reka uru rukundo rw'igitutu koko buzamara kabiri. None se ntabwo ko ndi umugabo? Yego, ubu ukabandira demara wa kintu. Ejo nubona undi mukobwa uteye neza kundusha? Oya, nta wundi mukobwa nabona uteye neza kukurusha. Mbese icyambere cy'umurusha ibintu binini, umurusha nyashi nini. Oya, renzaho ngo ntabwo kigezweho nyashi z'imbere z'inyuma, nako zagezweho nyashi z'imbere rero Umurusha ibintu binini. Ubu abakobwa benshi hano urabarusha ibintu binini, sibyo? Ariko nyine hagati aho ngaho, sibyo, hari inkuru nabonye hano ku mihanda, sibyo? Tuyigeho gato, tuyisesengureho gatonya, nubwo twaje nk'abafiyansaye, sibyo? Umugabo wasambanyije umwana w'umukobwa w'umusitari w'umuhanzi, uramuzi? Yababa we, mbega nabibonye we! Uriya muhanzi ibintu yakoze urabishigikiye cyangwa wenda nawe wumiwe? Biriya bintu mu Rwanda bibaho. Ya mpano. Ni ikigoryi Yampano, ni igipfu Yampano. He? Ni imbwa Gusa pe. ko njye nabibonye Uriya nkikanga. muhanzi nave no kuri social media, ahubwo nabireke no kuririmba. Ku bwanjye ubu yataye agaciro, si umuhanzi, ni umugabo wa fake. Uhaza umuntu urongora umukobwa ku karubanda. Ariko nawe byatumye wifuza mushiki wawe. Ntabwo byatumye nifuza mushiki, ariko reka nkubwire, Yampano, we watumye nifuza kurongora mushiki wanjye. Warongoye umupiri neza, ndi kukureba umunama mu Oya, bibero. Ibaza ibintu utabambwiye mbere, ariko kuba wabonye iriya video ugahita ubishaka, ugahita wari umfatiye, wari Si umfashe ku irari ngufu. Si irari nyene, si ubyumva nyene bigarange. Buriya mba nkeneye kumva nyene icyanga cy'ubuzima, bro. Ariko uzi ko icyo maze kubona cyo Reka nkubwire, iyo undebye ubona nakunyura ngo nguhaze ngushimishe. Ye, ntabwo ndi muri bene b'abagabo bazakubwira ngo nananiwe, ntabwo ndi muri bene b'abagabo bazakubwira ngo chéri, ngo reka mbe ngiye, ngo nahejo, ngo turabikora ejo yawe. Ejo gute se? Ye, ndi munyakazi. Wenda icyo nemera cyo ni uko hazazamo ak'ubuvandimwe, ariko se kugira ngo bishakire imbere ya kamera, ariko Humura, ntabwo ndi kukukarisa, humura, twagiye. Kuba uri byonyine kuri musaza wanjye, urumva uri musaza wanjye, umuvandimwe, uri na chéri. Basi nujya wumva wenda ari nk'ikosa nkoze, ukaba wabona watekereza kuba wansiga, ujye utekereza ko ndi umuvandimwe wawe. Ntabwo uri umuvandimwe wanjye wewe, sinkuzi, uri chéri wanjye. Kwanza ibyo reka tunabiveho. Iki? Reka. Ariko ujye wibuka ko Reka mbanze nujya nkubwire. kuduha umunani tuzahurira. Oya, uretse ibyo by'iminani byihorere, sibyo? Winjigisha, sibyo? Kuko ubu ngubu wenda kurongora ntundongora. Reka tubaye tujye kuri uriya mugabo, ikintu cyatumye ashyira video z'uko hanze ari kuryamana. Ako biriya bintu Nyine we mbwira umuntu mukuru, ni hit, ni ukugira ngo avugwe, ni iki? Njyewe rero ku giti cyanjye, ikintu ntekereza, njye ntekereza ko ashobora kuba ari nk'umuntu yaba yarahemukiye. Oya, ni hit iriya. We, njye ukuntu mbitekereza, ntabwo ibyo nabitekereje. Ntekereza ko ashobora kuba ari nk'umuntu yaba yarahemukiye, akabigambana wenda n'uriya mukobwa se, hanyuma uwo mukobwa akamutega kamera Oya. atabizi. Yani ibintu biba Hanyuma ntabwo ari ibintu Ibintu biba byapanzwe. byapanzwe, ko Ariko ubonye iriya bere ukuntu ryari rimeze? Ibere ni iki se? Si ibere ryonsa umwana se? Ubonye ukuntu ryari rihagaze? Ni si ibere ryonsa umwana? Ryose umwana se ubona riguye nk'iry'umwana, cyangwa ryari rihagaze nk'umuntu nyine n'undi uri mu Cyangwa kikogo? Uriya mukobwa simuzi, ariko ye yarapanutse, wagira ngo yonkeje ibyihebe. Aho disi mbabajwe n'uriya muhanzi disi. Si uriya muhanzi urabona afite iyihe future ko yamaze gufailinga? Ariko oya, ariko wenda yiregure, wenda avuge ko wenda ari ibintu wenda atabizi, bamuhohoteye, banakurikirana abantu babigizemo uruhare. Ariko ndi gutekereza yuko ashobora kuba ari umuntu wabigizemo uruhare, akamutega kamera atabizi, kuko ntekereza ko ntabwo biriya bintu yabikora abizi neza ko kamera iri imbere ye, ntabwo yabikora. Ahubwo njye ndi kuvuga ko ashobora, cyangwa se mba atari uriya mukobwa, hakaba hari undi muntu ahantu bari wari ubizi neza ko bari buhahurire, yarangiza akatega kamera, bakaza bagakora ibyo bakora, bamara kugenda agafunga kamera, kubera yuko ntabwo ndi gutekereza ko ibyo bintu atakwemera. Kandi barirebaga, bakoraga ubusambanyi barimo kwireba bagira gutya. Mbese ubwo urumva waza umubwira? Aho kantu ntabwo ariko ashobora kuba ari miroir ndetse nubwo wahabonye, ashobora kuba yireba gutya ari miroir iri imbere yiwe. Reka mbikwereke, ahari ushobora kuba uzi ko utigeze uyibona. Kuki njye hano nabonye Cameraman, uhita utizoomingira bagaragariza ino video, sibyo? Birenze n'urumogi, birenze na muku banyweye ibyo muri Kongo. Giseke tumenya ntiwabohereye, irakavugira urukwavu. Giseke yabohereje ibyo banywa kugira ngo Mwumva se? Twabonye bya Uyu ni Yampano, asigaye asamana ku karubanda. Si ubwo urabona bizapfa gukunda bino bintu? Ako se biriya bintu yatinyutse kubikora koko? Nyine kumva ko babikoze Kubibona bino bintu, biriya bintu ntabwo ari ibintu byo guhesha rubanda agaciro, ntabwo ari ibintu. Ari wa mugore wese bari kumwe. Nta kare kare kare, uriya se agira umugore ko agira indaya biri serious? Nuse arakiri Uragira umusore, ni indaya umusore. Original, agira indaya biri serious. Oje uragira uriya ni indangamirwa, niko bimeze. Kandi ibyo mvuga ni sérieux. Chéri, reka nkubwire, sibyo? Ubu nawe se ugiye kujya ushyira ku karubanda? Ariko se gereka, ariko se nawe reka nkubwire. Ngiye gushyira ku karubanda gasa. Reka nkubwire, nawe utashyira ku nyabuneka. Ushyira no Mbese ndoroze mbe. Ushobora no kuba uzi no gutaka neza. Gerayo. Taka twumve. Ako se wagiye ureka amafuti nk'ayo ngayo koko? Ya hesi, ndi umugabo. Ese kuba uri umugabo? Ko wakira. Nyabuneka, umugabo afatiye ku ngufu imbere ya kamera. Ariko se ubundi iyo Gufata ku urebye ngufu ntabwo byemewe, nahita mpamagara RIB. Ubu se wewe nagufata ku ngufu ko wowe wahita umera ubuntu? Ngaho. Ariko reka ibyo tunabyihorere, ibyo si na ngombwa, sibyo? Gusa icyo nshaka kuvuga ni kimwe: tugirane inama urubyiruko, urubyiruko, tureke ibintu byo kwirirwa dusebanya. Hamagara Yakamwana aze akubwira ukuntu ibintu bimeze. Muhamagara ahita aza, muhamagara arabyumva neza, muhamagare nguriya. Oya, mwihorere. Muhamagara, ariko ese kuba ufite ubwoba? Oya, mureke ariko. Yaka ntabwo yakumva, ariko reka tubwizanye ukuri, sibyo? Ibyanjye nawe tuzabigaragariza isi yose, sibyo? Bamenye wowe uri muntu ki, bamenye njye ni muntu ki, sibyo? Hari n'igihe kizagera bakadusura abanyamakuru, bakadusanga turi mu buriri, bakadusura turi no mu rugo twatembereye, twagiye gutembera nko mu isoko, twagiye nko Umunsi bazagusanga bagiye kubomana abandi bagore se? Abagore ba hese? Hari abo wamfatanye se? Ariko nawe ugabanye gupfuha, ugabanye gupfuha kabisa. Ikibazo ni uko uzaza ari umugabo mu rugo avuga ngo ni inshuti y'umuryango, ko ari umuntu mubomora, nawe arabisubiyeho. Ariko noneho reka nkubwire, nkufashe. Ese kuva nagatangira guhura nawe wigeze ubona njyewe mbikora inyuma? Njyewe ntabyo ndabona. Wigeze ubona mbikora inyuma? Wigeze ubona njyewe nkusambanya? Njyewe ntabyo. Umusambanya inyuma mu kibuno? Nyine ntabyo ndabona. Simbikorana imbere. Ntabyo ndabona ahubwo. Mbikorana imbere. Njye na nubwo njye n'abantu barabimbwira, n'abantu njye barabimbwira Nyine mbikora nkabihakana. imbere. Hari ubwo mbikora inyuma se? Nyine mbikorana imbere, ntabwo mbikora inyuma. Ariko nawe nyine jya ureka ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko kuki utinya kwemera, mana? Kananye nzafate video tuzishyira ziri kukuryohera ntaribi. Ngo nguke? Nzashyire video hanze nakwatatse, ndi kugutatsa bya nyabyo, noneho abantu bazumirwe. Sha, reka nkubwire isuku, uramutse ubikoze nakiyahura, bakajya bavuga ngo Kanyusi mushiki we yiyahuye azira yuko Uti Kanyusi. Yashyize hanze ifoto Inde? bari kumwe. Inde nyine wabikoze? Inde nyine mbwira, inde? Ndakwiyamye. Gusashyira hanze iki? Ngo mbwira ikintu wifuza hagati yanjye nawe. Ikintu nifuza ni uko njye nawe urukundo rwasagamba. Tukabyara ngo nakobwa, tugakora n'ubukwe. Ay, ibyo kubyara wawe. None se jyewe wowe icya mbere cyo wowe uri kumva nabikubwiye kuva kera, sibyo? Neshininga urukundo rwa nyarwo, apana bya bindi byo kuvuga ngo wagize. Basi uretse reka tujye gufata akana, basi dukarere. Oya, nta kurongoye se yagutera inda se? Ikibazo njye umwana wacu ntabwo yamba muzima. None yaza ari ikigoryi, yaza atuzuye. Tuza ngutemo, tuza ngutemo, wegenda gake gake bro, tuza ngutemo, nta birenze, sibyo? Tuza ngutemo. Nk'abantu hari ahantu uzi umushiki na musaza babyaranye bakabyara umwana muzima koko? None se Mutubwire nyabuneka. Ni ubwa mbere wabumvise si ibyo bintu? Kuba n'abamukunda no kubyara si ibintu bibiri bitandukanye. Tubyare, umwana azaba ameze gute? Basi abafana bacu batubwire. Tubyore ibyo ngibyo, sibyo? Tubyore ibyo ngibyo, tujye ku bindi. Gusa ntekereza ko, ariko ubundi reka nkubaze: ni ikihe kintu kigushimisha uri kumwe na chéri wawe? Byonyine ndi kumwe na chéri wanjye mba numva ko nkomeye. Ni ikihe kintu kikubabaza? Ni ukuba yansebye imbere y'abantu. Aguciye inyuma ntacyo bitwaye? Ko nca inyuma se kandi ariko? Ese chéri, reka nkubaze akantu kamwe: waciye imyeyo? Uheruka guca imyeyo ryari? Ngaho guca imyeyo byose kandi Oya. uzanire. Mbwira, ndashaka kumenya njyewe, kuko buriya njyewe cyagiye twahura nijoro, ntabwo nigeze mbireba. Waciye imyeyo? Iby'imyeyo Ngira ngo ntabyo. nayiciye cyangwa ntabwo nayiciye? Ntayo naciye. Nzayigucira. Nzayigucira. Noneho nimba ari noneho umuntu dukundana, noneho nimba ari Nzayigucira ntari. Kuki? Nzayigucira ntari. None se mbwira. Kandi umugore ucimye niwe aba ameze neza, niwe aba aryoshye. Mbwira, ukunda umukobwa umeze ute? Umuntu umugore wacimye. Ikindi? Kandi ugira n'amagezi. Ikindi? Ugira isuku, ko yibangiye nakunama no mu bibero bibaye ngombwa. Hanyuma? Ikindi, nkakunda umukobwa witaho, ukumva nkakunda umukobwa unkumbura, ambona akitira akanyamerika ntagiye ntahari, kandi chéri narangije, nkamubwira ati wakoze. Akunda umukobwa unyubaha. None se azakubaha utamwubashye? Azi Erega buriya abagore muba mugomba kubaha abagabo, muba mugomba kubaha abagabo, kubera ko yuko umugabo yakubaha wowe urabanza ukamwubaha. Kuko njyewe abakobwa cyangwa wenda abagabo nkiri muri bwa butinganyi twagiye dupfa ibintu by'agasuzuguro kenshi inshuro nyinshi, niyo mpamvu njye nigeze nshaka. Ariko kugeza aka kanya wenda gufite, sibyo se? Sibyo, wenda gufite. Urumva hari ikintu nshaka rero ngiye kubwira Abanyarwanda muri aka kanya, noneho nawe kugira ikintu babwira, urumva ikabyindura. Mimi Claudine, Mimi. Abadukurikiye kuri Claudine Mimi, ndagira ngo mbabwire, uyu mukobwa nubwo mubona gutya ni boss wanjye akaba n'umuchéri wanjye. Ndenda kumukura mu ngegera, nkamukura muri bino bisambo, nkamugira umugore mwiza w'icyubahiro. N'abari bamaze iminsi bamusondeka bamwibagirwe, bamukureho amaboko, sibyo? Kuko ngenda munoza neza, ndamuhagije fresh. Ikindi, ngiye kumushyira imyeyo kuko ntabwo yigeze aca imyeyo. N'Abanyarwanda badukurikiye n'abatabizi ngenzi abigisha ko ngenda bizi. Twagiye duca imyeyo mu tubuno tw'abagabo, tugenda duca imyeyo mu bitsina by'abagore, ariko nyine uba ugomba kwiyitaho, siko bimeze? Ahaha, reka marimbira akarimbo kamwe tukana ku musozo mitema na nyamwari mu mushuti wanjye niba nako umugore wanjye ahita ababwira neza. Ni mu mitiremo indirimbo yitwa Satani Kanyoko, n'indirimbo yitwa Umupuri, n'indirimbo yitwa Udutura 100, n'indirimbo yitwa Iby'Imana Ikora. Baririmbire iyihe kugira ngo baririmbire iyihe? Zose ko numva. Vuga iyo iguteye amatsiko nk'izo mvuze. Ngo yo bita iyo subire. Ya mbere hari iyitwa Umupuri nayiririmbiye Yago, hari n'indi naririmbiye Dumba yitwa Udutura 100, uri kumva? Hari n'indi yitwa Satani Kanyoko, sibyo? Hari n'indi yitwa Iby'Imana Ikora, n'indi yitwa Ku Musamariya. Urahitamo iyihe muri izo ndirimbo zose? Basi wenda Iby'Imana Ikora, kuko wenda Iby'Imana Ikora. Oya, reka indirimbo Umupuri. Umupuri kandi nayo imisemo Iby'Imana Ikora, kubera ko yabasha kumusa nawe tukadukundana turi undi mushiki wawe we Imana yarabikoze. Tugiye gukundana. Wow, Iby'Imana Ikora biradutangaza, ntiwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Iby'Imana we Mana ikora biradutangaza, na n'uwabimenya uko biri, ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Haleluya! Shugira ikintu ubwira abantu. Iyi ndirimbo niyo mpamvu nkubwiye ngo ariyo uririmba. Okay, twagiye. Ibintu Imana ikora biratangaje. Hano ikinyambira. Reka se basi. Kubera ko Imana Mbanza. yabikoze, uretse inyambira ngwe mu nda. Ibaze kuba uri musaza wanjye, tukaba turi gukundana. Oya, gira tugire, gira tugire. Ah, nshuti bavandimwe bakunzi ba channel Claudine Mimi, murambashimira kuba mudukurikirana, mujye mudukurikirana buri munsi ku munsi, kandi mujye mwibuka kuyisharinga kandi subscribe. Hanyuma njyewe n'uyu muchéri wanjye ngo agiye kuncira imyeyo, sinzi iby'imyeyo nimba ari ibiki. Ese nta Turebe. Ubwa mbere wumvise ibyinyiye cyangwa Nimba ari ikintu bizavamo, nta kibazo, kandi sawa, turabakunda cyane, bye. Oya, uretse utavuga ngo bye, wambwiye kuri bunyambire tugahita tugendana ntari. Ubundi njyewe uriya ni uko hari ibintu baba banjyanamo si ibyanjye.